bikabarahira ese niki kibigutera iri joro niyemeje. Hello my people, what's up dear friends, hello beautiful ladies, nizere ko bameze neza, ndabasuje amwe mu bice by'isi bigiye bitandukanye, abarere ku migabane y'isi igiye itandukanye, Europe, Asia, America, Africa, muri by'umwihariko muri East Africa, nizere ko bameze neza, abantu muri Uganda, Kampala, abantu muri Tanzania, DRC, Congo, Kinshasa, abantu muri Kenya, abantu muri Rwanda by'umwihariko hano I Kigali, nizere ko bameze neza, ndabasuje mbaye ikaze mu kiganiro haista nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye jano. Bifuriza kugubwa neza aho muri mwese nawe utameze neza rero turakwifuriza kugubwa neza urwaye kabisa turakwifuriza kugaruhukira turakomeza tugusengere abari hafi yawe umuryango wawe inshuti n'abavandimwe bose bakuzi ubu niwe bahanze amaso niwe bari gusengera kugira ngo wongere ugaruke mu buzima wongere umererwe neza uwo dukurikira mu ngero zitandukanye turakwifuriza kugira urugendo ruhire uwo dukurikiye uri ahantu hagiye hatandukanye uwo dukurikiye uryamye uri kuruhuka nizere ko urukuruka wakoze uburyo umuruhuka yakoze ntukayicare ngo uryame nta kintu wakoze kuruhuka ngo unaniwe umuruhuka yakoze burya ikigeni nicyo ufite cy'imbaraga n'ubu gifite imbaraga zo gukora imbaraga ntabwo zizigamwa ntabwo zibikika kuko imyaka igenda izamuka niko imbaraga zigenda zishira gerageza ukora ugifite imbaraga cyane cyane ku bantu b'urubyiruko gerageza igikuru gifite akabaraga nyine ucyumva nyine imbaraga zikirimo kuko nubwo ngo nzakora ejo bundi nzagira gutya ntabwo bizakomeza izi imbaraga ntabwo zizigamwa ntabwo zibikika ku buryo wumva gifite agatege kugira ngo unizigamire ejo hazaza cyangwa uzaba utameze cyangwa uzaba imbaraga zitangiye kuba nkeya uzaba warakoze mu gihe wari ufite imbaraga. Guys, ndabashimira uri mita mbani ikaze mu kiganiro haisa nko kumumenya ku masikurini yanyu uyu munsi umusitari wacu umunsi yitwa Tofa Christopher Muneza. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Muneza Christophe, akaba ari umuhanzi ukomeye cyane mu Rwanda mu muri jenda ariko n'ubu ngubu akaba agikora imiziki kandi myiza cyane. Namumenye ku ndirimbo zigiye zitandukanye ariko Christophe akaba afite umwihariko. Christophe atangiye umuziki aririmba muri korali nyine isanzwe nk'abandi aririmba muri korali katolike. Christopher yatangira umuziki aho ngaho akiga amashuri yisumbuye hanyuma ageze mu wa gatatu secondaire nibwo yakoze umuziki nakoze indirimbo ye ya mbere ariko ntiyasuka kubera urwego yaririho. Christopher ukuntu yatangiye umuziki rero hari amashuri yabaye muri Kina Music, Christopher aratsinda abonye rebo gutyo Kina Music murayizi ni ya Ishimwe Clement ndetse na Butera Knowless akaba Clement ari umugabo wa Butera Knowless nawe umuhanzi ukomeye cyane mu Rwanda. Christopher atangiye gukora muri Kina Music gutyo abonye rebo atangiye gukora imiziki irakundwa akora indirimbo agatima irakundwa cyane kabisa n'izindi nyinshi mu gihe muzi yagiye akora akora indirimbo iri joro akoranye na Dynamone urumva ko kuvuga ngo ni Christopher yagiye aza mu mitima abantu bajya muri Guma Guma arakora kabisa arazamuka gusa Christopher ubu niko rimwe asubira kubwira ikintu yahiriyeho afite ahuriyeho n'abanzi batari benshi cyane. Christopher yakuze umuziki akiga muri secondaire akiri umwana mutoya aba umustari akiri umwana mutoya avuga ko kuba umustari burya ni byiza sometimes ariko n'igihe biba bibi kuko ajya gukora ikizamini hari ukuntu bamukashije nyine bitewe n'uko ari umustari avuga ati proje imeze gutya ntabwo Christopher yabaye yikoreye nyine umugabo wari uri kuba umugabo wari urangwa nyine aramukasa ku buryo nyine byamuteye agahinda n'ubwo bakibyibuka nkuko ni masuka y'ubwira Christopher yasoje amashuri yisumbuye secondaire ubwo ngubwo afite miliyoni 12 kuri konti muri kiriya gihe urumva ko ni amafaranga menshi cyane kabisa ni amafaranga menshi cyane urumva avuga ko umubyeyi we mama we yari wakomeje kugenda amutega mu bitugu aramushyigikira mu minsi ishize rero nibwo yabuze umubyeyi we mama we yakundaga cyane kabisa byamukuruye mu nkokora amara n'igihe kinini adakora umuziki gusa nyine yagarutse amaze kubyakira yagarutse ameze neza kabisa akora indirimbo nyinshi nziza cyane yakoze indirimbo Mikasa akora indirimbo Nibido akora indirimbo Vole akora indirimbo Injyana Atuye Injyana ni indirimbo yakoze turi muri kampeni yo kwamamaza umukuru w'igihugu akora indirimbo yitwa Injyana kabisa nziza cyane akora n'izo ndirimbo maze kubabwira harimo Nibido Mikasa Vole n'indirimbo hashtag zakunzwe cyane kabisa muri iyi myaka ibiri ishize indirimbo zakunzwe cyane indirimbo za boostinze Christopher aragaruka arongera arakora imiziki kabisa ya danje Christopher ni umwe mu bahanzi dufite mu Rwanda bafite ijwi ryiza kabisa ijwi ryiza
umutipe kabisa ufite ijwi ryiza cyane kabisa uko muri RnB cyangwa se mu njyana aririmba kabisa. Ni bake cyane bamugereranya n'abantu mu Rwanda, ni bake cyane kuko afite ijwi ryiza cyane kabisa kuko Christopher Muneza rero ni umwe mu bahanzi b'igitsina bakundwa n'igitsina gore cyane hano mu Rwanda kubera ko I give you my vow, straight from my heart. Sitaki kupita pita tena, no no no. Hello my people from Montreal, it's your boy Christopher. Yo, the course that I've been waiting for is ukuntu aririmba, ukuntu yatracting igitsina gore kabisa, ntabwo natinya kuvuga ko ari umwe mu basuranga mu Rwanda bakunzwe n'abakobwa benshi cyane. Christopher munsi rero nk'abakunzi n'abafana be munsi rero dufite ubutumwa twamugeneye muri hashtag yacu, tugiye kumwohereza ubutumwa twamugeneye. Gusama yo kohereza ubutumwa twageneye mu star wacu Christopher, indirimbo zitwa hashtag, indirimbo hashtag, indirimbo nibido, indirimbo mikasa, dukize lockdown, Kigali yose iragumana, Snapchat n'amakosti y'amaplot nabuze ushaka, ukuntu nzonga zonga, nanjye nzonga zonga, reka dushake uko dukwepa, let's go pine wabaye shaluzi, niba byumva ukumubwe sexy, bose nano, banda, baba bagutesha umwanya, hashtag baby. Christopher yakoze akaririmbo kitwa Agatima, akaririmbo n'ubungubu abantu kabisa n'ubwo ari indirimbo imaze igihe kinini cyane akabantu baracyayikunda, indirimbo yitwa Agatima. Hari igihe uza kanguka amasoya wagahuka, uza sanga agatima kagihari, numara kuraruka udashaka kugaruka, wowe uza sanga agatima kagihari, kurankana ukagira ngo simbabara. Yes, ni uturirimbo twiza cyane kabisa twa Christopher, uturirimbo dutuje kubisa, akora indirimbo mu njyana zituje zimeze neza. Urumva ko uyu munsi rero nk'uko navuga tujye kumuriza utuma twamugeneye muri hashtag yacu hitofa, amazina yanjye yitwa Jano, abahoreje utuma njye live mu kiganiro cyitwa hashtag, ikiganiro gica kuri YouTube channel yacu yitwa Jano update, ikiganiro tuba turi kuganiramo n'abastari dukunda n'abafana babo n'abakunzi babo. Akaba amuhereje utuma izina ry'abakunzi bawe n'abafana bawe, tugukunda, dukunda ibyo ukora, dukunda umuziki wawe kabisa, tukubwira ngo kongisi kabisa, kongisi aho ugeze ni heza, turayishimiye nk'abakunzi n'abafana bawe, dukunda umuziki uduha kabisa, dukunda tu entertaininga, umuziki mwiza, turabigushimira nk'abakunzi n'abafana bawe kabisa, utuma irungu kandi tukifuza gukomeza gutera imbere, tuzakomeza tugusengere nk'abakunzi n'abafana bawe kabisa, ukomeze ugere kure, wanyuze mu bikomeye cyane kandi turakwifuza gukomera kandi ukomeze ukora imiziki myiza cyane kabisa, turakwifuza gukomeza gutemera abakunzi n'abafana bawe, tuzakomeza tugusengere kabisa, keep it up, we love you so much. Yes guys, nyuma yo kohereza ubutumwa twageneye mu star wacu umunsi Christopher Muneza, ndabashimiye twabonye muri kino kiganiro, wowe ukaba wakoze subscribe kabisa, uri umuntu w'agaciro cyane, ndagushimiye kandi nawe turakora subscribe guys, kandi aho mwanditse subscribe ni akantu gato cyane, ni amasegonda, isegonda rimwe ryonyine ukande kuri subscribe ulikinge, ndetse niba ari umuntu wifuza ko amenya kino kiganiro cyacu ugisharinge ku nshuti zawe bakimenye, wowe dukomeze twibanira mu biganiro byinshi bitandukanye tuzaba ducisha nka kuri Jano update, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, ciao ciao. Anyway, tuma abantu barushaho kongera kwegerana mu rukundo. Chris, indirimbo yakiriwe ite nyuma yuko igiye hanze? Mbere yuko njye kukuntu yakiriwe, ahubwo kamaze mvuge ibibazo nagize, nari maze igihe ntanakoresha ama réseaux sociaux yanjye, ari ukuntu nyine ntabwo nari active kabisa. Indirimbo ngo zari navuga ku posting agafoto kuri Instagram, comments 300 zose zinsaba indirimbo, ariko ubwo ngubwo iki kibazo kikaba cyari cyarahantu hose. Waranayirangije aho utubwira ko ugiye gusohoka, urangije ute wigendera? Nashaka kureba ubunini bwawe. Niba ufata ibuye ukarinda utunagamo ndebe ukuntu umusare. Nagenda kuri station y'abapompiste bakabimbwira. Ariko bimeze bite? Ahantu hose ngiye nyine byari ibintu bya danje tu. Ndavuga kereka, you know, kandi ibintu ngira icyo mbikoraho. Nyuma indirimbo rero turayisohora. Gusa nari ndi gukora muri icyo gihe cyose nyine narakoraga, wenda pana kuri speed sanzwe nkoreraho, ariko narakoraga. Indirimbo rero isohotse feedback, main feedback yantangaje cyane, ariko natangiye kwibonera kuri ya foto, ifoto twa postinze ya coming soon. Abantu bayakiriye neza cyane, ama comments menshi cyane ahantu hose atandukanye,
ubu nyine nanjye najya kunywa essence nk'abandi najya muri super marché nk'abandi akavuga ati twabonye umuzigo mushya ya none sinzi kajya kuvuga ngo mikasa abantu bafite stress kabisa bana ni stress za atari tu kandi sometimes man urumva kumuhanzi no gucuruza gutanga ibyishimo so rero ari jyana ari gutanga ibyishimo nawe nani ibyo ufite tu kandi ibyo ntago abisobanurira abantu na ufite kuno abigoye but nyine tu na abantu nabavuyemo umwenda kandi imana dufite ariko ntuzongere kubaryamisha oya impamvu zabayeho umwana izakomeza kuziturinda nizongere na yego Christopher reka wenda mpere ku kibazo cyatumye udakora umuziki nkuko byari bisanzwe kubura mama wawe ni ibintu byahinduye gute ubuzima bwa Christopher hari igihe nzi ko ari ibintu nyine nzamenyera ariko nyine tuhahoraho impamvu ikwibutsa kwibutsa akadahari ntabwo ari ibintu nyine wamenyera tu ahubwo naje gusanga ikintu cyiza kandi nako nta kantu nsa nk'uvumbuye vuba ndabona nawe washaka kuntu niga kubana nabyo aho kugira ngo trying kugerageze kubimenyera ndavuga gukurikana niga kubana nabyo tu ni shoke atari ashobora kwitaza umundiribo namwandikiye ari mana uvuga ngo sinigize integanya kubaho udahari hari kuno nyine wumva hari umuntu uri uhari tu kandi urabizi nyine umu mama bahari menye abahari iteka ryose mu byiza no mubi ko hari ahari tu ya so rero ntago nigeze mbiteganya nyine ariko you know byarabaye hari n'ukuntu nagombaga gukomera cyane kubera abavandimwe banjye papa wanjye twese twara ntekeza ko buri wese iyo ntambara yigize